Gambora twara bagabo bandi ngo ngwara ngwabo wagezeje. Eh na batwara se. Yarambiye ngo umugabo utagira amafaranga bamutwara umugore. Akugasuzugura nubwo buhemu bwose. Umugore namurongo yafite imyaka afite umwana w'imyaka 3 yazanye wanje. Umwana arageje imyaka 16. Ari nje buri kimwe cyose kuva materinere kugera mu ruta n'isaha. None yewe namaritse amaboko ngewe imbaraga zanye zambananye nyeya. Uyu mugabo kubera ubushobozi afite ndimo ndatanga ikirego nagira natanga ikirego cyanjye nicyumvikane. Harerimana Idrissa ni umuturage utuye mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge. Kuri ubu arimo gutabaza ngo nyuma y'uko umutekano ugeraniwe ngo bitewe n'umugabo wamutwariye umugore. Kuri ubu akaba yaramaze no kumwimura mu mujyi wa Kigali akamujyana mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Ngakabona ko ibi bidahagije akaba asigaye amutegesha abagizi ba nabi bakamukubita kugeza ubwo benda kumumara mu mwuka. Ibi nibyo byatumye ashyirijwe irye mu itangazamakuru ngo kugira ngo abe yabasha kurenganurwa. Narashakanye n'umugore bita Dusengayisha. Kibazo cyanjye ni cy'umutekano muke mfite kubera uyu Dusengayisha hamwe n'ishoreke yiwe bari kumwe bita Minani Jean d'Amour. Mvuga yuko ariwe wantwariye umugore. Aisha yavuye mu rugo rwanjye muri COVID ya kabiri muri guma mu rugo ya kabiri aragenda. Mubajije aho agiye ntiyahansobanurira ambwira yuko ngagiye kuruka ngo n'abana. Arangije afata ibintu byose byo mu nzu arabitwara arabisahura arabijyana. Nsanga iyo karitsiye yagiyemo kubamo nsanga yayipangishirijwemo n'uwo mugabo bita Minani Jean d'Amour. Kuko n'amakuru nahawe na nyiri urupangu kuko ngo baje kumwaka inzu nk'umugore nk'umugabo. Munyakabanda ari yawunje imbere yo kuri station yo kwa Gisimba. Arambwira ati rero wa mugabo we ati ngiye ibintu urimo mbwira sindi kubyumva ati urabishingira kuki umbwira ibyo bintu. Ndamubwira ni njyewe uyu mugore ni umugore wanjye n'aba bana bimukiye aha n'abanjye kandi ni umugore wanjye bisezerano. Arangije arambwira ati zana ibyemezo byemeza yuko uyu mugore ari uwawe mwasezeranye. Ndagenda mwereka amafoto yo gusezerana mu rukiko ndabimuzanira ndabimwereka. Arangije arambwira ati rero ngiye nta kinini narenzaho. Ataba abantu banyatse inzu sinari mbazi kandi inzu yanjye ni y'ubucuruzi nitunze umuryango ndayibaha nyibaha nk'abantu bazanye ari babiri umugore n'umugabo. Njyewe ikibazo naje kugira rero cy'ukuba nagiye kubigaragariza mu mudugudu ndabimusobanurira ngiye mugenda n'indire ko umugore azagaruka ko yari yambwiye ngo agiye kuruhuka. Natangajwe nyuma y'amezi atandatu arangiye ukuntu umugore ahise ajya kunyaka divorce ahise ajya kundega divorce. Numva ni ikintu kinangaje nyoberwa hano iyo divorce ivuye kandi umugore yaragiye nta kibazo nigeze ngerana nayo mu buzima nari nibatse urugo rukomeye cyane. Nta muntu utari uruzi urugo rwanjye rwaragendwaga amanywa nijoro. Umugore wanjye acuruza mitiyu uyu mugabo afite papeteri kandi bakorera kuri iyo seti imwe aho ngaho mu mujyi. Ndangije nsanga uyu mugabo niwe wishe inyuma y'ibi bintu yo kugira ngo ntware umugore wanjye kandi arubatse nawe afite urugo rwiwe rw'isezerano. Mu cyumweru gishize ku wa gatandatu bucya bishyira ari ku cyumweru ngiye nakubiswe n'abantu nazi ndakubitwa nenda kuba indembe paka ebana ndahuruza mpamagara polisi ngira amahirwe make ntibabasha kumfata kubera amasaha yari akuze cyane ntibabasha kumfata. Biba ngombwa yuko ngiye bamaze kubonera agahumeko njya kuri ribu gutanga ikirego cyanjye. Ku murongo wa telefone tuvugana na Dusengayisha wabanye na Harerimana imyaka 11 nyuma akaza kumuta akisangira uwo bisi habara. We yahakanye ko uyu mugabo bamwagiriza atamuzi. Uwo mugabo inserekesha mukura he? Genda ngenye nta mugabo mbana nawe nzo Minani Jean d'Amour. Kuba umugabo wawe bigushinja byo uwumva bihuriye hehe? Arabinshinja se yaramfashe. Kumva ibyo byose biri mu buyobozi rwose cyane guturugo rwanjye mu bishake mu buyobozi. Ibi byatumye tuvugana n'uyu mugabo bikekwa ko yambuye umugore Harerimana Idrissa ndetse ngo kuri ubu bakaba babajwe n'ikibazo cy'umutekano ngo bitewe n'uko amuteza abagizi ba nabi. Mu ijwi rye avuga ko itangazamakuru atari urukiko yemwe atari n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Mbese ubu wowe n'uri umugabo? Ubu ngubu umuntu yaza akaza akavuga ngo wenda iyo Valence Papi wantwariye umugore warangiza ukavuga ngo ngo cyangwa oya. Niba bafite ibimenyetso nagenda bigaragaze ko hari ikindi. Ku ruhande rwe avuga ko afite ikibazo cy'umutekano we muke kuko ngo munamuteza abantu bamutega bakamukubita afite ubwoba ko bazanamwica. RIB se ni hari hano mu gihugu ntidufite inzego z'umutekano nyinshi. Ubu se yaje kukuregera wowe si uri RIB nubwo uri umunyamakuru sibyo? Yego. Si ushinzwe umutekano? Yego. Ntabwo yakagombye kuza kubibwira umunyamakuru yakaguye kubibwira RIB akavuga ati ngiye mfite umutekano mukeya nterwa n'umuntu runaka.
nibyo nzego z'umutekano zikabigenzura zasanga koko ari ukuri zikagira gute zikampamagaza ku kibazo cy'umutekano we muke ngo dureka yarutse no gukubitirwa muri aka karere ka Kamonyi bitewe n'uko yarakurikiye imodoka yari imwimuye n'abana be kubitwa mu majyepfo ngiye uyu mugore wanjye namaze kumenya amakuru yuko agiye kwimuka aho yaratuye hano mu Nyakabanda maze kumenya amakuru yaragiye kwimuka umugore dufitanye umwana ntago yambwiye ahantu umwana wanjye amujyanye ngiye ngenda mu buryo bwo kugira ngo ngiye mbashe kugira ngo menye ahantu umwana wanjye ngomba kuzamubariza ndanje ngeze muri aka karere rero nibwo naje gusanga bari bimutse saa sita z'ijoro amwimuye uwo mugabo arangije baramba abaturage barambaza ngo urindi baramfata baramba ati urindi ndabwire njyewe nje nkurikiye nge naje nzanye n'aba bantu ariko mu buryo bwo kugira ngo ushakishe amakuru y'umwana wanjye umugore abashije kwimukana kandi bivuye kuri uyu mugabo wamuntwaye uwo minani Jean d'Amour yarambiye ngo umugabo utagira amafaranga bamutwara umugore niyo mpamvu rero nyuma y'ibyo byose nibyo nge namura nabyo bintera n'ubwoba nta mutima nyifite ngemeze nk'umuntu yahamutse kubera ayo magambo yambwiye kandi nsanga ariko kuri arimo kunyereka nta kindi bigamije ni urupfu ngende hagati na hagati ntabwo nza ahantu undi uyu mugore mwamubangiye kingana iki umugore tubana na murongo 2010 twari tumaranye imyaka 11 nta kibazo nigeze ngina nari mfite urugo rukomeye cyane urugo rukomeye rugendwa amanywa n'ijoro twavuganye n'umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera atubwira ko ari mu nama tumubwira imiterere y'iki kibazo asaba ko harera imana yakagombye guhita yihutira kumenyesha polisi imwegereye ikibazo cye bityo bikaba byakurikiranwa harera imana Idrissa atangaje ibi mu gihe n'ubusanzwe ategereje imyanzuro y'urukiko ngo bitewe n'uko uyu mugore yagiye kumurega asaba gatanya ngo none akaba afite impungenge z'uko n'ubusanzwe ubuzima bwe bushobora no kuhatikirira BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Pap urarya gute none ubu turabigenza gute ubona turi hanze ubu nanone imbe irarari dukubiye byashize reba twese tubiriye nona isafuriye buturanamye ubu tugiye koza n'ubugari sinzi ko ari bubone koze dufite ni bubi nta nubwo tubabwira ngo bumve uragenda ukabasanga ahantu ugasanga bose baragusuzuguye nta n'umuntu kwitayeho imiryango igera kuri itatu ituye mu murenge wa Kigarama akagari ka Karugira umudugudu w'umurimo bavuga ko ngo umuyobozi w'aka kagari witwa Ncogoza Emmanuel ngo yaje akababwira ko ahangaha batuye ngo ariho ibisambo bibyihisha bityo agahita ashyiraho ingufuri ngo kuri ubu ngubu iminsi ikaba igeze kuri itanu barara hanze bo n'abana babo ndetse babiri mu badamu bari batuye muri iyi miryango nabo ngo bakaba bafungiye kwa Kabuga nk'uko aba baturage babidutangariza yaraje aradufungira ashyiraho ingufuri kandi dufite abana b'imfubyi tureba dufatanya mu minsi yose ibaho hakaba harimo n'abaturanyi bafungiye n'umubyeyi bita mama Kabiriso dufasha tukadufite ikibazo kuko yafunze abana bakamaze iminsi itanu batarajya ku ishuri hari ingufuri na cya gifatika cyakozwe kuko yafungira umubyeyi n'uyu tuye hano batwara madamu wanjye nawe nawe uhari nta gipapuro na kimwe yigeze ashyiraho iyo kibazo mfite ikibazo cy'ukuntu ndi kurana n'abana hanze kandi abana ni abanyeshuri aba nibaza ukuntu bazajya gufata biroti ku ishuri ubu ngubu tuvuga n'imvura ejo bundi yaraguye ibanyagirira hanze bambuze ngo nzabakingura musohoka mugenda uyu mama waha baramufunze ubu ngubu twiteguye kwa n'igihe banamwiba kandi bamwibye ni ikibazo bavuga bati ni abaturanyi ntacyo gitifu yaraje azana n'imodoka y'umurenge baza birukankana abantu hano ubona bafata abantu bose babirukankana bafata uwo bafashe bamufata bamushyira mu modoka ubu ngubu tuvugana ndi kubura ahantu nkarabiriza abana reba abana ukuntu basa bamaze icyumwe bagiye kumara iminsi batoga kubera ndaboza nka buri kintu mbamwe n'umwenda nanjye ni ukwambara dufura twongera dusubira mu mwenda twari twambaye ubwo bakaba batwitirira ngo hano ngo ni muri kwepa ariho twakweretse hari haruguru wabonye bakahitirira izi nzu zifite tuwarete zifite ibintu byose nta n'ikibazo zifite izo ni uko mukuru wanjye bamufunze akaba yaransigiye umwana uyu mugabo akaba ari we umucumbikiye akaba amugaburira kandi nanjye aho ndi ndacumbitse ni ukuturenganura rwose abaturage kandi bakomeza bifuza ko ngo barenganurwa kuko ibingibi bari gukorerwa ngo bimeze nk'iyicarubozo ndi kubana n'amatungo mu nzu ndi gufasha abana b'imfubyi kandi mbana nabo icyo nasaba guverinoma ni uko yaturenganura twifuza ko mwaturenganura bakadukingurira bamara kudukingura wenda tukitegura tukanigendera njyewe n'ubundi nawe ndi no muri priva nababwiye ko nshaka kwimuka none ubu ngubu biri bugende gute mwatuvuganiye nk'abantu b'abayobozi
BTN TV yifuje kuvugisha uyu munyamabanga nshingwa bikorwa waka kagari, gusa inshuro zose twagerageje kumuhamagara nago yigeze yitaba telefone yacu, ari byo byatumye twitabaza umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Kigarama, atubwira ko iby'iki kibazo atarabizi, ndetse umunyamakuru wa BTN TV namubajije niba hari raporo yaba yaravuye ku kagari imumegesha ko iyi miryango igera kuri 3 yose yafungiwe aho yabaga, nabyo avuga ko atarabizi, gusa ibi ngibi ngo agiye kuba yabikurikirana akabiha umurongo. Ariko ndenda ngo ajye gufunga inzu y'umuturage, byose bishoboka. Ibi byo ntibyashoboka, ntabwo byakunda. Ariko icyo nakubwira cyo, ubuyobozi burahari. Executive wa kagari aramutse akoze baza no kumurinda. Yego. Bakatubwira ati twahuye n'iki kibazo, kuko hari natwe twagenda tukajya kubakemurira ikibazo baba bafite. Bageze aho kuvuga ngo baranyagirwa cyangwa biragenda gute, twebwe ubuyobozi bw'umurenge tutabyize. Oya, nta kindi kibazo kindi kirimo, ahubwo twebwe tugiye kubikurikirana tumenye uko bimeze. Uko n'umugabo witwa Ferdinand nawe wari wafungiye umuryango ngo nyuma yo kubona imvura igiye kugwa akaza kwica ingufura abana bakajya kugama, ariko ubu ngo ubuyobozi bw'uyu mudugudu bufatanyije n'akagari bari kumubwira ko ngo bagomba kujya kumufungira nawe kwa Kabuga, ariho aba baturage ndetse bavuga ko ngo nyuma yo gutanga aya makuru ngo bitari bubagwa amahoro, ari naho bahera bishinganisha, ndetse bakanavuga ko abantu babo bagiye bafunga basize abana b'impinja mu rugo ngo imibereho yo ari nayo ariho bahera basa aba inzego zisumbuye kugira muri iki kibazo. Bamwe mu babyeyi bakaba basohoka aho bafungiye bakaza bakaba barera abana babo, ngo uko bitabaye ibyo ngibyo ngo bashobora kuvuka ibindi bibazo. Hanyuma y'ibi bibaye inkurikizi ishobora gukurikira, kandi mwese mwabibonye bishinganishije kabisa. Gendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.